ahamagaze wahoze ari umurwa ukomeye w'umwami Mutara Rwogera ndetse n'umugabekazi Nyiramavugo Nyiramongi. Aha kandi tuhasanga Imana ya Rusuka, Rusuka rwa Temahagari ukomokwaho n'abasuka b'abacyaba. Aha kandi kuri uyu musozi w'Ikaganza niho dusanga havukiye ingangurarugo za Rwabugiri. Ikiganiro n'umurage ngende ntazinda Marcel nkuko maze kubimenyera. Uyu munsi turaganira ku mateka magari yo kumurwa wa Rwogera Ikaganza ka Muganza. Ntago ndi genyine, ndi kumwe n'abatumirwa bari buze kudufasha gusobanukirwa neza iby'uyu murwa wo kwa Mutara Rwogera. Ndi kumwe na Kanyandekwe Jean Pierre, n'umucukumbuzi n'umushakashatsi by'akarusho akaba ari umusizi. Turi kumwe kandi na Faida Jean Damascene, nawe n'umushakashatsi n'umucukumbuzi w'ireme ry'amateka, baraza kudufasha muri iki kiganiro. Ikiganiro cy'uyu munsi turaganira amateka yahaduhagaze y'umurwa w'Ikaganza. Reka mpere ku mucukumbuzi Faida, niki kigira ahano Ikaganza nk'umwe mu mirwa ikomeye ya Mutara Rwogera? Ya urakoze cyane ntazinda. Nibyo koko hari byinshi bigira uyu murwa kuba ari umurwa ukomeye cyane, ariko muri byo naba mvuze nka bibiri. Hari ukuba koko nk'uko yigeze kubikomoza mu nshoza y'ikiganiro ko ariho havukiye ingangurarugo, umutwe ukomeye cyane w'ingangurarugo za Rwabugiri. Hanyuma kandi hakaba hari n'amateka y'abasuka bo kwa Rusuka rwa Temahagari. Byinshi rero mu byo tuvuga aha ngaha, twe turi bato ntabwo tungana n'amateka yaho. Twagiye tugira amahirwe yo kuhasanga umusaza Rugomba Ngogo, gusa tugize ibyago kuko dusanze yaratabarutse tukaba tukiri kumwe nawe tutamubonye ngo yongere adukomereze, ariko yarabitubwiye byinshi. Niyo mpamvu rero natwe duhera kuri ibyo yatubwiye tukaba twabiganira Abanyarwanda. Amateka y'Urusuka rwa Temahagari rero hano ni amateka akomeye cyane, ndetse duhere no kuri iki kimenyetso tubona ahangaha hitwa ku Mana y'Urusuka. Iyi ni Imana ya Rusuka, ukaba ari umuvumu w'umutaba, ukaba ari umujyi ukorera ikimenyetso gihagarariye koko amateka ya Rusuka rwa Temahagari kuri uyu murwa ukomeye cyane wa Mutara Rwogera ahangaha. Impamvu rero hano habaye umuntu Rusuka akagira amateka akomeye cyane, hakaba hari n'ikimenyetso cye, ni uko mu by'ukuri tubiciyemo mu ncamake. Rusuka rwa Temahagari ni umuntu wo mu muryango w'Abacyaba, akaba ari umucyaba wakomotswe nyine n'Abacyaba basuka, kubera ko ari umuntu ukomeye cyane, abamukomokaho bakaba nabo abantu bakomeye cyane bakomoka mu murage we, bityo bakamwitirwa bakitwa Abacyaba b'Abasuka bo kwa Rusuka rwa Temahagari. Rusuka rwa Temahagari rero iyo ugiye kureba kuba yarakomeye cyane, akaba umuntu ukomeye cyane, akaza na gutura ahangaha mu bikari by'ibwami ahangaha kuri uyu murwa, ni uko ari umuntu wagize akamaro gakomeye cyane ku ngoma ya Yuhi Gahindiro. Mu bantu batumye intangiriro y'ingoma ya Yuhi Gahindiro, yari yugarijwe n'intambara z'Ibigina zari ziyobowe n'uwitwa Gatarabuhura. Icyatumye mu by'ukuri izo ntambara Yuhi Gahindiro azitsinda, nubwo yimye ari umwana agategekerwa na nyina Nyirayuhi Nyiratunga, ariko bikarangira izo ntambara bazitsinze. Habayemo uruhare rukomeye cyane rwa Rusuka rwa Temahagari, tuzagira wenda igihe cyo kubiganiraho mu kindi gihe mu buryo burambuye cyane. Ariko Rusuka rwa Temahagari mu by'ukuri yabaye umwe mu babaye ibishyitsi cyangwa ishingiro ryo gutsinda kw'ingoma ya Yuhi Gahindiro na Nyirayuhi Nyiratunga. Hanyuma batsinda ibyo byigomeke, hanyuma barimo baraganza, igihugu kirakomeza kiraguka, igihugu kirategekwa, igihugu gikomeza umurage bitewe na Rusuka. Rusuka rero kubera akamaro kanini yagize cyane, byatumye guhera ku ngoma ya Yuhi Gahindiro no ku zindi ngoma zose zakurikiyeho, ukurikiye nyine iyo ngoma yakurikiyeho, ubwo ni ingoma ya Mutara Rwogera ariho hano Ikaganza turi, byatumye abasuka Rusuka ari umuntu ukomeye cyane, ari umuntu w'icyubahiro gikomeye cyane, ndetse agirwa umwiru atari umwiru w'igihango, kuko abiru b'igihango akenshi basanga bari mu miryango y'Abatsobe n'Abasindi, ariko nawe yabaye umwiru ukomeye cyane, umwiru w'ibanga, kubera ko yagize akamaro gakomeye cyane, kubera n'amabanga menshi cyane yari abitse y'ibwami, bituma rero kuva kuri iyo ngoma ari umuntu uzajya uratura mu bikari by'ibwami. Hano rero ni kwa Mutara Rwogera na Nyiramavugo Nyiramongi, umugabekazi w'iyo ngoma. Birumvikana ko Rusuka nk'umuntu wari ukomeye cyane ibwami wagomba kubagira inama, nk'umwiru nawe w'ijambo, nubwo atari umweru w'igihango,
ariko n'umwe wari ukomeye cyane ku buryo yaturaga ahangaha yaturaga mu bikari by'ibwami niyo mpamvu rero tugeze ahangaha aho urugomba ngugo yagiye atwereka hose aha hose hari ku murwa Mutarwogera yatweretse kwa Nyiramavugo Nyiramongi atwereka ku nzu y'umuriro atwereka ku nzu kwa Kirima atwereka ku nzu ya Gihanga ahari ku murwa ukomeye cyane turaza kukomeza tubireba rero Rusuka yagombaga kuba hafi niyo mpamvu tubona ko ahangaha urugomba ngugo yatubwiye ko hari mu gikari neza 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 kwa Nyiramavugo Nyiramongi Rusuka rero yagombaga kuba atuye aho hafi umuntu umugishwa nama n'umuntu w'umucuru w'abwenge w'ibwami hanyuma rero ko impamvu iki giti cyamwitiriwe nuko kugira ngo umuntu ukomeye abe umuntu w'umwiru yagombaga kuba yararagurijwe inzuzi zikera iyo nzuzi zeraga rero niko byagendaga imana yamwereye barayibyariraga bamara kwibyarira bakahatera ikimenyetso kikitwa imana niyo mpamvu rero inzuzi zimaze kumwerera aho bazibyariye ni ahangaha imana yamwereye aho bayibyariye ni ahangaha bahatera iki giti cy'umutaba niyo mpamvu cyitwa imana ya Rusuka muri make umuntu yaba abigarukirije aho ngaho hanyuma wenda ibindi bikaza gukomeza ikindi gihe hanyuma rero ingangurugo za Rwabugiri rero mu by'ukuri nta muntu muri u Rwanda ngira ngo abari bakuru utarumva ingangurarugo ingangurarugo za Rwabugiri ingangurarugo za Rwabugiri ingangurarugo za Rwabugiri rero ni umutwe ukomeye cyane wo mu gihe cya Rwabugiri nyine iyo urebye neza usanga ubundi ryoze n'atari bwo ryari rije bwa mbere kuko mu mitwe yariho ku gihe cya Ruganzu Ndori cyane cyane bisumiza tujya twumva muri kompanyi zari zirimo harimo n'ingangurarugo ariko wumva icyo gihe ntabwo yari umutwe wuzuye ahubwo yari kompanyi yo mu bisumizi iyo bigeze ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera rero dusanga ko mu mitwe yaremye harimo n'inkingi n'iyindi mitwe dusanga ahubwo ari bwo noneho hatangira umutwe witwa ingangurarugo ingangurarugo zarakomeje gutya ariko uko ibihe bigenda kuko nta bigwi zari zifite cyane muri ibyo bihe ziza gusa n'izigenda zibagirana gato ariko noneho bigeze ku ngoma ya Mutarwogera dusanga ko noneho ariho bigaragara amateka noneho y'imivukire y'ingangurarugo za Rwabugiri arakoze Faida adusobanuriye kandi turacyari kumwe mu kiganiro arakomeza adusobanurire Kanyandekwe iyo turebye uyu murwa w'Ikaganza amateka awugaragaza nk'umurwa wari umurwa w'inkundwakazi niwo Rwogera yari yarakundwakaje kuko yagize imirwa myinshi mu Rwanda rwa rurwe ariko hano Ikaganza hakagaragazwa nk'aho yari yarahagize inkundwakazi ibyo biva kuki abanyamateka babiheraho bahita ko ari wo murwa yari yarakundwakaje urakoze cyane nibyo koko uyu murwa wari umurwa w'inkundwakazi mu mirwa yose hari umusizi witwa Bagorozi yaburanishije imirwa y'u Rwanda ashaka ngo kureba umurwa usumba iyindi hanyuma urubanza ntiyarukata musare noneho arongera aburanisha ya mirwa umusozi wa Kigali uza gutsinda aza gusanga ari wo murwa wasumbye iyindi niyo mpamvu yawise ngo ni umugore mukuru natwe rero dukurikije mu mirwa yose ya Mutararwogera dusanga koko uyu nguyu ari wo murwa w'inkundwakazi ari nkaho twakwita umugore mukuru impamvu ni iyihe rero icya mbere ikimenyetso nk'uko Faida yarabivuze twagize amahirwe yo kuganira n'umwe rugomba ngogo kandi anakomoka kwa Rusuka Fai hanyuma urumva rero kuba atuye hano mu bikari byo kwa Rusuka kandi nawe ari umusuka bifite hari impamvu yatubwiye rero yatweretse kwa Kibogo ubundi ku murwa w'ibwami ku murwa mukuru cyangwa se ku mugore mukuru habaga kwa Gihanga kwa Kirima no kwa Kibogo hanyuma n'umugabe kazi akaba ariho atura kuba rero ariho yatweretse aho mu bugabe kazi yaratuye Nyiramavugo Nyiramongi ko ari hano imbere hanyuma imbere akaba ariho kwa Rwogera atwereka hano hepfo yagiye hatwereka hose n'Imana yasize isoni kuba ariho icyo ni kimwe kuba ariho yaraturanye n'umugabe kazi kuba ariho hari kwa Gihanga kwa Kirima no kwa Kibogo icyo ni ikimenyetso kidashidikanywa ko ari wo wari umurwa w'inkundwakazi ikindi gikomeye bavuga ko amateka avuga ko ngo uyu murwa ubundi nta mwami waturaga mu murwa ugaragara kukuze umurwa wagaragaraga kukuze gute imivumu yo ku rugo iyo yazamuraga imizi ikaza mu rugo byagaragaraga ko uwo murwa ukuze umwami yahitaga wimukaho
bavuga rero ko yimutse muri uyu murwa kubera ko uyu murwa wari umaze kugaragaza ko ushaje arawukumbura kubera ukuntu yawukundaga cyane asaba ko ya mizi bayitema bikitwa ko uwo murwa bawusazuye akongera akawugarukamo icyo rero ni ikimenyetso ni ibimenyetso bifatika bigaragaza ko koko uyu wari umurwa we ukomeye mu mirwa ya Mutara Rwogera ikindi nk'uko Faida yarabivuze kabari naho yateguriye igitero ibitero byagaruye igisaka mu yandi magambo Kaganza niyo yabyaye igisaka kuko umurwa igihugu kigaruwe igitero cyahagurutse kuri uwo murwa bavugaga ko uwo murwa ari ubyaye icyo gihugu kigaruwe mu murage wa Gihanga kigarutse mu Rwanda rwa Gihanga ubwo rero Kaganza ibyo ni ibimenyetso bifatika ko ari umurwa ukomeye kuba warabyaye igisaka ikindi mu mirwa nk'umushakashatsi tumaze gukora na Faida niwo murwa mu mirwa yose tumaze gusura niwo murwa batwereka neza uko wari wubatse ni ukuvuga ngo uyu murwa ushobora kongera ukawugira uko kera umurwa wari wubatse Kaganza niwo tumaze kubona wujuje ibyo ngibyo byose murakoze uravuze ngo umurwa ushobora kongera ukawugaragaza ukongera ukerekana uko wari wubatse abanyarwanda bavuze ngo umusozi umwami ngo akunze ashimye ngo umusozi umwami akunze wambika umwishwa ariko banza tubwira icyo kintu ni gute umurwa wakongera ukereka umurwa bagumeze gute ubundi hari abantu bashinzwe ku kazi ko gutoranya imirwa gutoranya imirwa mu kinyarwanda n'ubundi nta muntu wapfaga kuba kuko abonye hari abo bantu rero bashinzwe gutoranya imirwa ndumva ari abazigaba bitwaga ubukara nibo bawutoranyaga wenda mwunganiye ibyo bari mu murage wa kera cyane kuva ku gihe cya Gihanga abantu bahagurukanye na Gihanga b'ingenzi bagiye bamuragurira bagiye bamwereka ibizaba byose ni abantu bo mu miryango y'abazigaba yaravuze nyine bo mu bukara ubwo rero kuva icyo gihe ko aribo beretse Gihanga imirwa ye byabaye umurage wo muri uwo muryango uko wagiye ukomeza ku ngoma zose ko igihe cyose umwami agiye guhitamo imirwa bashoboraga kumuhitiramo cyangwa se we akavuga ahantu nk'atatu cyangwa hane cyangwa henshi yakunze noneho bo bakahereza bamara kuhereza bakaba bamuhitiramo umurwa atuye ni uvuga ngo umwami ntiyapfa guhitamo umurwa yashobora gutanga igitekerezo akaba ati ndumva natura hariya cyangwa se hariya ariko na hariya nahatura ati ngaho ni mu ndebere bakajya rero bakajya mu rugishiro bagatera inzuzi noneho bakahereza umurwa hanyuma uko yabivuze rero ngo umurwa uhiriye umwami awambika umwishywa nk'uko nyine umugeni uhiriye umwami amwambika umwishywa akamurongora n'umusozi rero umwami atuyeho babyitaga ko ari umurwa uhiriye umwami awambika umwishywa nyine akabuturaho turi Kaganza ka Muganza ikiganiro ni umurage turimo turaganira n'abacukumbuzi n'abashakashatsi b'amateka kugira ngo tubashe gusobanukirwa byimbitse iby'uyu murwa Mutara Rwogera Faida iyo ugiye ureba imirwa myinshi aho abami bagiye baba tuhasanga ibigabiro n'ibimana hakaba n'ababyitiranye ubundi ikigabiro n'ikimana bitandukana gute ye ibyo bintu araho bitandukaniye hanini ariko hakaba naho bihuriye aho bihuriye hambere nuko ni ibiti akenshi byabaga ari imivumu y'imitaba akenshi ariko nk'iyo ugeze mu nce z'amajyaruguru twarabivuze igihe twari Buhanga kwa Gihanga hari igihe usanga bashobora no gukoresha ibindi biti imirehe ibihondohondo n'ibindi ariko cyane cyane mu Nduga no mu majyepfo no mu gihugu muri rusange yabaga ari imivumu y'imitaba icyo kivumu kizitwa imana cyangwa ikimana byagenze bite kizitwa ikigabiro byagenze bite ikigabiro ni muvumu wa ni muvumu byanze bikunze wabaga uri ku rugo rw'umwami ku murwa w'umwami n'ubusanzwe n'abanyarwanda muri rusange turabizi turacyabibona na kera hose abatuye hambere batuye mu cyaro babona ko ku ngo z'abanyarwanda hose ari imivumu ariko akenshi ugasanga ari imivumu uruvumu rya indi nka zishobora kurisha amatungo ashobora kurisha ashobora no gukoreshwa mu bindi bintu bitandukanye ku murwa w'umwami rero byabaga ari umwihariko iyo mivumu isanzwe yashobora kuhaba ariko bagashyiramo n'imitaba kubera ko bazi ko imitaba twigeze kubisobanura bihagije umutaba ni umuvumu udapfa gusaza kereka wangijwe n'amaboko y'umuntu impamvu yabaga abikora bityo rero batyo ni uko yabaga bazi ko umwami ashobora kuzimuka aho hantu n'umuryango ukava burundu umwami ashobora gutabaruka aho hantu hakazasigara ari itongo
umwami w'umurwa rero wasenyutse bavuga ko wahonjotse. Icyo gihe rero uwo muvumo ko yakora umutaba kandi ukabudasaza uzahaguma ingoma ibihumbi. Abantu amaboko ya munata usenye. Icyo gihe rero umuntu wese uzajya habona hitwa mu kigabiro ubonye igiti kinini cyane abaze ati sikira giti nibwoko ki batikira ni kigabiro. Se ni kigabiro cyo kumurwa uhe ni kigabiro cyo kumurwa umwami w'inuye. Nuvuga ko rero ibyo biti by'imivumo bitaba biteye ku murwa w'umwami byitwa ibigabiro. Ngiki kigabiro cyo bivuze nta kindi nuko ari igiti cyo ku murwa w'umwami kandi aho umwami ari aragaba. Agaba ingabo, agaba imisozi, agaba ibintu, agaba ubunyarwanda. Bityo rero urumva kiba kibaye ikigabiro cy'umwami. Bibika Imana ryari rero. Njye nasobanura gato Imana yarusukana igeze kubivuga. Kuba cyaba ikimana byo ubwo nuvuga ngo ni Imana yabaye nini iyo cyakuze cyane cyitwa ikimana iyo ari gifite ingano isanzwe cyitwa Imana. Ikintu cyose mu Rwanda bajyaga gukora cyo mu rwego rw'igihugu ikintu gikomeye cyane ntibagikoraga batabanje kubaza Imana yo mu ijuru. Kuko bari bazi ko Imana ari rugaba, ari rwagisha, ari rurema, ariyo igena byose. Imigambi yabo rero ikomeye bafite ku gihugu bagomba kubanza kubaza Imana y'i Rwanda. Kubaza Imana y'i Rwanda rero ngira ngo haraho bisobanuye kanyande ku buryo bakoreshaga amatungo ntitubisubiramo abantu bazabisange kuri urwo rubuga bakoreshaga amatungo ikimasa cyangwa imishwi nk'uko ariko muri rusange. Niba ari ikimasa bakoresheje uwo mutima w'ikimasa bagakora bagatera inzuzi hanyuma Imana igatanga ikimenyetso muri wa mutima wa cya kimasa. Imana igatanga ikimenyetso. Ikimenyetso cyashobora kuba mu buryo bubiri. Imana ashobora kuba yabyemeye cyangwa yabyanze. Iyo yabyemeye bavuga ko inzuzi zeze. Iyo yabihakanye bavuga ko inzuzi zirabuye. Iyo rero Imana yabaga yatanze ikimenyetso muri iryo tungo ko yemeye ibyo bariho bayibaza. Iryo tungo ryabaga ribaye reka nkoresha imvugo izwi na henshi mu madini n'amatorero ngo yabaga yaba iryo tungo ryabaga ryaba iryera cyangwa ryabaga ryaba ritagatifu cyangwa se sacré mu zindi ndimi z'amahanga. Icyo gihe abanyarwanda bararyubahaga cyane kuko bubaha Imana yaritangiye n'ikimenyetso. Ntabwo bariryaga ari ryo tungo. Icyo gihe bararibyariraga, kuribyarira ni ukurihamba. Bamara kurihamba bakatera igiti cy'umuvumo w'umutaba cya kindi akomeje kuvuga umuvumo w'umutaba kuko bazi nyine kudasaza. Ni ikimenyetso kizahoraho ingoma ibihumbi. Bamara kukihatera bakacyita Imana kuko ari igiti cyatewe ahantu habyariwe itungo. Imana yo mu ijuru yatangiye n'ikimenyetso kugira ngo yerekane ko ibyo bayibazaga yabyemeye. Icyo giti rero kikaba cyubashywe cyane ntihazagire umuntu ugikoraho ntikizahungabane kikazabaho ingoma ibihumbi. Noneho uzajya ahanyura wese abazabibona b'abana bavuga ngo se hariya kuki bahita ku Mana ya Rusuka, hariya kuki bahita ku Mana ya Kibugo, abakuru bakabasobanurira. Ngicyo rero Imana iyo yakuraga yabaga ikimana ngaho bitandukana n'ikigabiro. Arakoze cyane Faida. Abajyaga babyitiranya cyangwa se abajyaga bibaza itandukaniro ry'ikimana cyangwa se ikigabiro ubu ngira ngo barabisobanukiwe. Kanyande twabonye ko hano ikaganza ka Muganza ku murwa wa Rwogera hari ibice bitandukanye, hari niba nabyita ibisigaratongo bikihagaragara. Ni ibiki bindi biri hano bigaragaza ko habaye uwo murwa ukomeye kuri urwo rwego? Twavuze ibigaragara n'amaso ariyo iyo aho yagiye atwereka nyine batuye nako ibyabaga bigize umurwa. Tuvuga n'iyi Mana ya Rusuka ariko hari n'ibihangano navuga byasigaye mu mateka, yenda tubyite nidushaka tubyite umurage udafatika. Ahangaha niho hahimbiwe imbyino, habaye itorero ryiza cyane ryitwa Gurwiririza, rikaba ari ryo ryahimbye imbyino zamenyekanye cyane. N'ubu ngubu ngira ngo itorero ry'igihugu ntirishobora kuva mu ngamba ritazibyina, ni gakeya gashoboka. Imbyino yitwa Benimana, ni yitwa Abagore Beza. Ngwena makamba ni muyakamba kambe kambo kahinda rudasukira umutari wose mpenge ibyaye mwandi ahera guhuga. Atirushihe imigarama zishihira ku murongo rushimuta abantu urwanya amashara semanzi ivuna barinda uratema imikore wakira imiyogoro. Uri hano uhita ubibona neza, uririmbye bene Imana uri hano uhita ubona igisobanuro cyayo. Hari aho bavuga ngo nari ikaganza ndeba Muganza. Kaganza naha turi, Muganza ni umusozi uri imbere y'uyu nguyu. Ngo nari Kiruri na Kiganda. Kiruri na Kiganda naha hakurya.
ngiriya kiganda ngo nari ku mukingo ukingiye u Rwanda ku mukingo ukingiye u Rwanda ni hano imbere aho ahazwi ku izina rya Gatagara hamwe twanyuze twakatiye tuza hano ngo nari mu Ruhango na nange ngare naho naha hakurya icyo ni ikimenyetso gifatika cyerekana koko ko iyo mbyino yahimbiwe hano uziko no muri bagore beza ibyo bitero barongera bakabigaruramo icyo ni ikindi kimenyetso gikomeye gifatika abantu bose bari bazi iyo mbyino ariko ntibari bazi ko yahimbiwe ahanga hanyuma ikindi ni hari insigamigani nyinshi zasigiwe ahangaha aha ni naho hanavuye ujya wumva insigamigani ivuga ngo ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana na ahangaha naho iyo nsigamigani na ahangaha yavukiye ikomoka hano ikaganza ni ak'umuntu wa Nyagatuntu nayo ikomoka ikomokwaho na ubundi yitwaga numva ari Karake ariko izina ryaje gufata abantu bose bamenyekana kuri ak'umuntu nawe nayo yavukiye ahangaha n'insigamigani ivuga ngo ibitagira mukuru birumba rindaro nayo nakomutse ahangaha hano hakaba rero harabaye n'abantu b'abahanga cyane bazi kuganira tuzimo nk'uwitwa Binumbiri tuzi Buhake n'Ukizuru yenda bamuyenzi muyenzi banyiramakuza ba Sempabwa hano habaye abantu navuga b'ibitangaza bazi kuganira indi nsigamugani nubwo itabereye ariko ni kuri iyo ngoma ni ivuga ngo genda mpongo urashaje hanyuma na nzashira ingurugunzu nkiringagi nubwo yaratuye hano za Ngororero ariko nawe iyo nsigamugani yabereye ahangaha kuko yazanywa ahangaha yenda umwanya ubonetse nababwira imwe muri izo ariko ibyo ni bikeya muri mu byabereye aha ngaha ikindi habayeho n'abasizi bakomeye cyane nk'uwitwa aha umugore umwe wabaye mu ntebe y'abasizi uretse uwayishinze umugore umwe wabaye mu ntebe y'abasizi yabaye hano witwa Nyirakunge hanyuma habaye n'umusizi w'umuhanga cyane witwa Mutsinzi wahimbye ibisigo byiza cyane bitagira uko bisa ntambi neza y'umuhatsi shyira umugabo impundu njye kurata rugabira bugabe bwuje ubugabo ni navuga ko Kaganza rero yabaye mu mateka yasizemo umurage ukomeye mu mateka y'Kaganza ka Muganza Faida wigeze kuvuga ko igitero cyagaruye igisaka cyaba cyaraturutse ahangaha nabyo bikahaha imbaraga cyangwa se bikaha uburemere bwo guhinduka nk'umurwa mukuru kuri Rwogera ku ngoma ye twagira ngo uturamburire ibyo kugaruka ku Gisaka ndetse n'isoko yabyo iri hano ikaganza yewe urakoze cyane kuko nari nabikomojeho ariko none reka tugaragaze none uburyo bavuga ko Kaganza yabyaye Gisaka ubundi mu mateka bavuga ko umurwa umwami yahagurutseho ahagurukanye n'igitero kigiye kugarura ikindi gihugu uwo murwa ni wo wabyaye icyo gihugu tuvuga ko Kaganza yabyaye Gisaka kubera ko igitero cya Mutara Rwogera cyagiye kugarura Gisaka n'intara zacyo zose cyahagurutse ahangaha byagenze bite rero ariko muri make nuvuga ko Kaganza yabyaye Gisaka kuko ariho ingabo za Mutara Rwogera zahagurutse zigiye kugarura Gisaka icyo ni kimwe byagenze bite rero ubundi mu mateka Gisaka cyagombye kuba cyaragarutse kera ku ngoma zibanza wenda tuzagira igihe cyo kubivuga mu buryo burambuye ariko reka duhere ku ngoma ya Mutara Rwogera uwigeze gupanga ku kiganiro ariko bikanga mu buryo bufatika ni Mibambwe Sentabyo impamvu zatumye atari ubikora wenda tuzazibona ikindi gihe bigeze ku ngoma Mutara Rwogera rero yagombaga gusubukura ikivi cy'abamubanjije basize batushije hanyuma rero Mutara Rwogera iyo birebye neza biba bisa naho bigarura umurage w'indaga uzarunukamishyo kuko hari aho yigeze kuvuga ngo abaza umuhungu we ngo niko shaka ngo baraho ngo mu Gisaka ngo kwa kimenye ngo ya ngoma ngo izamarwa n'ubwiko siko harya babivuze kanyande igihugu kizamarwa n'ubwiko ubwiko abe kenshi babikoresha iyo ari abavandimwe bikomangoma barwaniye ingoma
umwe yakwima ingoma abandi bakanga kumuyoboka baba bagize intambara z'ubwiko uko rero urundo kamishyo yari yabivuze kandi hari hashize imyaka irenga 700 hari hashize igihe kinini cyane urumva rero kamishyo yabivuze ku ngoma ya Mibambwe Sekarongoro none bije ku ngoma ya Mutara Rwogera hari yaciye ingoma nini cyane ariko byanze bikunze indagu zarasohoraga uwanuzi burasohora iyo budasohora wari uwanuzi bw'ikinyoma hanyuma iyo bigeze ku ngoma ya Mutara Rwogera rero nk'uko urundo kamishyo yari yarabivuze umwami yari icyo gihe aratanga atanze himikwa uwitwa Ntamwete wari umutware w'igisaka Gihunya kuko hari ibisaka bitatu hari igisaka Gihunya igisaka Mirenge igisaka Migongo mu gisaka Gihunya hari Ntamwete mu gisaka Mirenge hari Ndumva ari Rugeyo mu gisaka Migongo hari hari Mushongore Ntamwete yari imikwa yimitswe abavandimwe bazana za ntambara z'ubwiko nuko amishyo yavuze banga kumuyoboka banze kumuyoboka rero baratangiye barwana nyine Ntamwete aragenda yica Rugeyo haza no kuba gutabara n'ibyo byose ariko byose birarajya muri make bose barigometse kandi maze kwigomeka yumva ko igisaka cyari gicitse intege kuko abantu batangiye gusubiranamo hagati yabo ushaka kubarwanya biba bimworoheye n'ibyo ni ibintu byumvikana hanyuma rero Mutara Rwogera aboneraho rero yambika ingabo bahaguruka hano ku murwa wa Kaganza banyura ku Kamonyi bahakora iraro bageze ku Kamonyi barongera bambuka bajya ku murwa w'u Rwanda ku mutima w'u Rwanda ku musozi wa Kigali bahakora iraro hari biroroshye kwambuka Nyabarongo ujya mu gisaka barangije bajya mu gisaka rero baratera intara y'igihunya barayigarura intara ya Mirenge barayigarura ariko uwa Mirenge we arayoboka azana n'ingabo ze zitwaga abahirika ingabo zo mu Mirenge zitwaga abahirika ziramuyoboka ziraza urumva ko Kaganza yatangiye kubyara igisaka Ntamwete aratsindwa ubwo ndabinyuramo nihuta kuba ari inkuru ndende cyane ariko igitekerezo rusange kirumvikana Ntamwete aratsindwa igitero kiranamwica kimaze kumwicara birumvikana ko ingabo ze zaratsinzwe nyine zirayoboka nazo haza ingabo zitwa abarasa abarasa baza bayobowe n'uwo umutware wazo witwa Kabaka ka Kayagiro baraza bahangaha batura ahangaha urumva bene imitwe y'ibiri y'ingabo abahirika bo mu Mirenge n'abarasa bo mu gisaka cya Ntamwete ibya Ntamwete byarangiye umutware wa bazanye n'umutware wa Kabaka ka Kayagiro hanyuma zo mu Mirenge ziraje hasigaye ingabo zo mu gisaka Migongo zimaze kumva ibyabaye ziravuga ibyo byose tugomba kujya kuyoboka uriya mwami w'u Rwanda kubera ko n'ubundi nihanda azadutsinda uwitwa Mushongo rero ahaguruka n'ingabo ze baraza baza gukeza umwami Rwogera baza ahangaha hano duhagaze hano Kaganza baraza rero baza ahangaha hanyuma hano i Rwanda ndumva bavuga ko umwe bamushyingiye umukobwa Nkusi witwa Kazuba simbyibuka neza ariko icyo nshaka kumvikanisha ni uko babakiriye neza kandi bakabakorera ibintu byiza cyane nk'abantu baje kuyoboka badateje intambara gusa ntibyaje kurangira neza byagenze bite rero mu kubyihutamo igihe cyarageze Mutara Rwogera yababwiye ati noneho rero ubwo mwese mwayobotse igisaka kikaba kinyobotse cyose kuko cyakabaye kugira ngo bigaragare neza ko ari byo koko ko mutambeshya ko igisaka kiyobotse koko subirayo ugende uzane ingoma ngabe yanyu uyizane hano kuko iyo igihugu cyabaga cyafashe ingoma ngabe y'ikindi gihugu nibwo cyabaga cyakigaruye koko kuva rero ingabe yo mu gisaka yari itaraza kandi yabaga mu gisaka Migongo kwa Mushongore ubwo mu by'ukuri Mutara Rwogera yataragarura igisaka neza Mushongore rero aragenda agezeyo agomba kuba yaraganiriye n'abantu be n'abajyanama n'abiro bavuga ati koko ugiye kumugambanya ugiye kugambanira koko igihugu cya ba data na basokuru na basokuruza koko ugitange mu biganza bya Mutara Rwogera atakareka ibyo bintu ntibikabeho Mushongore rero agezeyo arabihindura amaze kubihindura rero urumva yarigometse nyuma yandi magambo ngo bivuze ko yigometse Mutara Rwogera arabimenya Mutara Rwogera amaze kubimenya aravuga ati nuko ubikoze sawa nta kibazo abwira aba bantu bose ngo ndabinyuramo nihuta ariko igitekerezo rusange kirumvikana uburyo Kaganza yabyaye igisaka arabwo tumva n'umwe abagabo dore ibyo mwene wanyakoze none rero mugende musubire mu gisaka musange shobuje ariko kugira ngo atazagira ngo umunsi nabateye hari icyo mwamfashijemo hari icyo mwamugambaniyeho dore rwose mbahe n'ingabo zibaherekeza kugira ngo zibambutse umupaka zibageze mu gisaka ye ndabaha n'intwaro zikomeye cyane kugira ngo nimugere no mu nzira hatagira ubahutaza mugende rwose mushyike mu gisaka amahoro ariko mumubwire ngo turaje kandi Mutara Rwogera ari inyuma aradukurikiye ibyo niko byagenze rero kuko bagezeyo barangije Mutara Rwogera rero agaba ingabo ahangaha yari afite ingabo nyinshi cyane abashakambanyira ngo muri ya ndimbo ya bene Imana hari aho bavuga ngo Kaganza ka Muganza ngo iwabo wabashakamba nubwo ko imitwe y'ingabo yari ikomeye cyane intaganzwa abashakamba abo barasa bari bavuye mu gisaka abahirika ingangurarugo
ngira ngo turaza kongera tuzigaruke mu buryo bw'umwihariko intaganzwa hazabaga hakurya iyo yose ari imitwe y'abagahanga hanyuma rero yambika izo ngabo zose baragenda batera mu Gisaka batera mushongore mushongore baramwica bafata ingoma ngabe yaho barayizana ubwo Gisaka kiba gitsinzwe gutyo intara zacyo z'Igisaka zose z'Igisaka ziratsindwa kuvugwa ngubwo na wa mutwe w'abadahigwa urazuza ngabwo Igisaka kaganzwa ibyaye Igisaka kandi bonye imitwe y'ingabo itatu kandi yose ikomeye ibonye badahigwa mu migongo ibonye bahirika mu mirenge ibonye n'abarasa bo kwa ntamwete muri make rero nguko uko kaganza yabyaye Igisaka kandi kuvugo uko ikarita y'u Rwanda yanganaga kugeza icyo gihe cyamutara rwogera niyo karita dufite ubu ngubu uko yanganaga icyo gihe u Rwanda rwari rugeze ubu niyo dufite ubu ngubu kubera ko aho Kigeri Rwabugiri yagiye agarura ku ngoma ikurikiraho abakoloni barahatwaye babishyira ku bindi bihugu twasigaranye igihugu cyamutara rwogera ari cy'u Rwanda dufite ubu ngubu ngayo nguko arakoze umucukumbuzi Faida ngiryiganzwa n'igarurwa ry'Igisaka isoko ikabikaganza kamuganza kanyandekwe nagira ngo tugaruke ku ngangurarugo amateka twereka zabyirukanye na Rwabugiri ariko nagaruke ku yindi mitwe y'ingabo yarabikomojeho Faida yindi mitwe y'ingabo ikomeye yaba yarabaye ahangaha ikaganza ku murwa wa Rwogera murakoze cyane ikampere ku ngangurarugo zavukiye aha ariko buriya amateka y'u Rwanda ahora yisubiramo niko tuvuga ko amateka y'u Rwanda yisubiramo ubundi turabizi neza ko Sezisoni ubwo ni ukuvuga ataraba Kigeri Rwabugiri yarerewe hano kwa nyirakuru hanyuma rero hari abana babyirukanye nawe ubwo tubisobanure ni nyirakuru nyiramavugo nyiramonge umugabe kazi ku ngoma ya Mutara Rwogera noneho abo bana rero nibo bajyaga bajyana ku kagezi kari hano hepfo kitwa Nyamigogo hanyuma bakabumba inka z'ibyondo nyine nk'abandi bana bose hanyuma bamara kuzibumba Sezisoni akazibagabira noneho rimwe ariko gatoya iyo Nyamigogo isoko yayo iba ahantu mu Butansinda bwa Kigoma naho ubwo ndaza kuvuga impamvu mvuze ko isoko ya Nyamigogo ari mu Butansinda bwa Kigoma noneho abo bana rero rimwe umwe muri bo bwa Kigoma namwe yange kugira hatazayigira uhitiranye n'indi Kigoma y'ahandi hari hose mu gihugu yego murakoze cyane noneho abo bana rero bakabumba inka z'ibiti ngo bari bazi kurasa cyane bagashinga uruti hanyuma bose bakarurasa noneho abarushije abandi Sezisoni akagabira muri ba bana nyine bagenzi be akabagabira za nka z'ibyondo hanyuma rimwe rero umwe muri bo aramubwira ati ariko uzatugabira ryari inka nyanka ngo tujye tukwirahira nk'uko ba data birahira so nyine birahira Mutara Rwogera ati buretse ati nzazaka data nzibahe abana bumvise inka baramubwira bati buri munsi bakajya bati turagira ngo ujye kutwakira umwami inka hanyuma natwe tugabire tujye tukwirahira nk'uko ba data birahira so noneho araza rero azakase ariko muri iyo minsi hakaba hari umuntu wabanyuzeho ngo bariho barasa bamasha araza abwira Mutara Rwogera ati hariya hari abana babyirukanye na Sezisoni ariko bazi kurasa igitangaza noneho ba bana barabatumira babashingira uruti hariya bose bararuhamya baranezerwa n'uduheto twabo banezezwa n'ukuntu bazi kurasa ariko birangirira aho ngaho noneho cya gihe rero aje kuzakase saramubwira ati se sinabonye muri abakogoto ati muzashakaho ahari inka hanyuma muhatere muhanyage ati mu ndorwa niho haba nyinshi ati muzagabe igitero ati hanyuma munyage y'inka ati hanyuma uzubagabire ugabire ingabo zawe ati sinabonye muri abakogoto noneho mwana arababara ararakara araza abibwira nyirakuru ubwo ni nyiramavugo nyiramonge amubwira nyine n'uburakari ukuntu se yamubwiye kandi yaragiye ku mwaka inka ngo yihera abagaragu noneho ati none yatubwiye ngo tuzashaka hari inka nyinshi ngo tuhatere ngo hanyuma ngo tuzinyage ngo niyigabirire abagaragu ati none nagira ngo undangire aho ngaho hari izo nka nyinshi tuzabariho dutere urumva nyine umugabekazi arabiseka ahubwo umugabekazi niwe wamurangiye mu ndorwa ati mu ndorwa numvise ngo niho haba inka nyinshi noneho umwana rero aragenda nyine abibwira abandi bana barababara ariko bibuka kujya gusaba ubwo nyine inshuti ya so nayo bari inshuti yawe bajya gusaba kwa inka
hano mubana na na hakurya nyine ku mukingo na mwana biri niho abana na bari benshi n'intaganzwe niho zabagaza nyiri migabo nyine yamarara yagiye gusaba kwa amusaba inka ngo yihera bagaraku nyiri migabo urumva nawe umwana w'umwami aje kugusaba aramuhaye rero arazara zibagabira ntizabakwira zitabakwiriye rero niho rero asubira kwa se azitabakwiriye yaganiriye n'abana ati rero ati nungutse igitekerezo ati se ni iki ati ubundi data ko ari ufite nyinshi waba ari watera nkabariwe nyaga hanyuma nkazibagabira noneho barabinoza rero bemeranya ko bazatera ibwami habaga inka zitwaga intarama intarama rero niwo wari umutwe w'inyambo wari ubangikanye n'umutwe w'ibwami w'abakwiye nyine abakwiye ba Mutarwogera wari umurangangoma wa Mutarwogera ubwo rero inka zari zibangikanye n'abakwiye ni intarama nyine intarama za Rwogera intarama za Rwogera ubwo zabaga ahangaha nyine nizo rero bateye bagiye kubona rero nyine ingabo zigiye kubona zibona ibyivugo n'abana babo n'uduheto twabo n'inkoni n'ibyivugo nyine bagiye kunyaga inka za Rwogera noneho babwira rero umwami batese nyagasani ko twarwanye nyinshi iyo turayirwana gute urumva nyine iyo kurwana intambara y'abana banyu harimo noneho n'umwana w'umwami noneho arangije rero ati nimugende mumunzanire baragenda baramunzanira aramubwira ati wahambwa we unyaga warangabiye undi rero nyine asubiza nk'abana ati none se ntiwari wambwiye ngo tuzashaka hari inka ngo nzinyage ngo hanyuma ngabira ingabo zanjye ati rero narebye hari nyinshi kandi nasanze ari iwawe noneho ati ngaho subizaho ingabo zawe azana inka rero aramugabira noneho nawe agabira abagaragu be barangije bati ariko uyu ni umutwe nk'iyindi nimuwushakire izina batese muri rwa mujye kure abandi batese ni irihe ati baryihaye batese ni irihe bihaye bati ni ingangurarugo kuko ingangurarugo nyine ni ingabo zitera ibwami urugo rw'ibwami ntiruterwa ruragangurwa bati rero bati ni ingangurarugo nguko rero kuva ubwo rero uwo mutwe nyine wari nawo wakuranye na Sezisoni nyuma nyine aje kwima uza kumubera umurangangoma we witwa ingangurarugo faida yadusomera amwe mu mazina y'izo ngangurarugo tutarajye ku bari muri wa mutwe kanyandeko yamaze kutubwira w'ingangurarugo mwaka warabaye umurangangoma wa Mutararwogera na wa Kigeri Rwabugiri yego mwakomeje mugaruka kuri Sezisoni haraba abatazi imvano ya Sezisoni waje kuba Rwabugiri kuko dusanga izina rye nk'umwana wo mu nda y'ingoma yari Rwabugiri ariko yakwima akaza kuba Kigeri Rwabugiri na Sezisoni izina riraza guhinduka ryari sinzi umuse umucukumbuzi uri buze kutubwiraho urumva rero ko icyo gihe akiri umwana yitwaga Sezisoni kuko niryo ababyeyi bamuhaye akivuka ararikurana ibyo byose byabaye ahangaha yari Sezisoni hanyuma rero igihe kiragera Mutararwogera aratanga amaze gutanga hakorwa gahunda yose y'abiriwe kugira ngo bime ku mwami umusimbura kumwimika ari uko byagenze byose nabyo tuzagira ikindi gihe cyo kubivugaho ubu tube tubicumbitse ariko rero birangira nyine himitswe Sezisoni Sezisoni amaze kuba umwami arareba asanga hari abahungu babiri bo mu kigero cye umwe yitwaga Rwabugiri rwa Kabindi undi ari Rwabugiri rwa Gaceri w'Umwenegitore Rwabugiri rwa Kabindi Kabindi niwo kwasigaye yabaye umusigaye ariko ubundi imbere akomoka mu basinga bo kwa wa wundi wari umutware w'Uruyange ninde uyu wari ufite ya Yuhi Gahindiro ninde Rugaju rwa Mutimbo burya ni umusinga Kabindi rero niwo kwa Rugaju rwa Mutimbo ariko nsiga uyu nyarwanya mutezi yaje kumuhisha mu gihe cyo gutanga bo kwa Rugaju rwa Mutimbo aramuhisha kugira ngo batazamwica ko yamukundaga amugira uwe bityo ababaye umunyigi w'umusigaye gutyo ibyo tube tubyihoreye nabyo hanyuma rero ahora turi kugiye nitwe Sezisoni ndi umwami kandi izina Rwabugiri ko ubugira ari imbaraga puissance power bari abaturage b'aba bana bitwe Rwabugiri kubera igihe ndi Sezisoni ati ntibishoboka ati mwa bahungu kuva ubu ntabwo mukitwa Rwabugiri mwebwe wowe ngo uhaye Rwakageyo ugomba kwitwa Rwakageyo wowe ugomba kwitwa Rwamahe Rwabugiri ni jyewe kuva ubwo rero amaze kwimikwa nyine irya Sezisoni arivaho riribagirana aba bahungu nabo bari ba Rwabugiri abagenda andi mazina kuva ubwo rero bwatangiye kuba Rwabugiri abarimitswe yitwa Kigeri Rwabugiri ngayo nguko muri make yego kanyandeko ndabona ashaka kugira icyo yongeraho ni gatoya ni aho imbere niho hari imana ya Sezisoni
ariko turaza kubereka aho yahoze ubu ntayigihari ubwo nacyo ni ikindi kimenyetso kimwe mu bimenyetso bikira ahangaha nuko Imana yaseze isoni nayo yari ahangaha rugomba ngogo niwe wayitweretse hari n'undi mukecuru nawe twasanze yari itahiye nabo nibo batweretse aho iyo Mana yaseze isoni nawe yari ihari ni ukuvuga ngo nacyo ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso bishobora kugarurwa hano iyo turebye urwimo rwaseze isoni wabyirutse ari seze isoni akaza kunyaga izina akaba Rwabugiri ikibariro cyaho ni cyavuba ndetse abakomoka cyangwa se abari muri uwo mutwe w'ingangurarugo amazina menshi arazwi reka dusabe Faida niba harayo azi mu bucukumbuzi bwe yakoze ayagarukeho yihuse turaba tunagana ku musozo wa kino kiganiro atubwire bamwe mu bakomoka cyangwa se abanabakomokwaho n'ingangura rugo za Rwabugiri abazakurikira amazina rero rwose muzatugire neza bakumva bakomoka muri iyo miryango y'abantu mvuze ahangaha muzatugire neza mujye mutubwira muti wa wundi mwavuze wo mu ngangura rugo nkuru urya n'isogokuruza gutyo gutyo bizadushimisha cyane kandi rero namwe byabashimisha ngiye kuvuga abantu rero muri rusange wenda si bose ariko abenshi muri bo ni abangaba hari uwitwaga Bandora ba Rubulika akaba munyinyi wo mu baryi Nyonza hari bicaho byandungutse akaba umutso wo mu babyibushye bo kwa kibyibushye hari birara bya Rwakagara akaba umwega w'umwakagara hari bisangwa bya Rugombi turi mujye mwumva cyane uwo ni umushambo hari bitanga impuruza bya Ritararenga uwo ni umunyigi wo muturagara hari gakwavu kashyira mbere uwo ni umunyigi wo muhindiro hari gashagaza kashumbusho uwo ni umushambo hari gashamuro ka Rukangira shyamba uwo ni umutsobe hari kabari ka Rwakagara uwo ni umwega hakabe kabeja kanyira iminega uwo ni umwene gitore hakaba kamanzi ka mirimo ni umwega hakaba kanuma ka byabagabo uwo ni umunyinyi w'umugunga hakaba kayija mahe kasa inzoga uwo ni umuzigaba hakaba kininga amazi cya kabatende mujya mwumva kininga amazi cya kabatende uwo ni umunyinyi w'umwaka hakaba mabago ya rwayega uwo ni umunyinyi w'umuhindiro hakaba mirinzi ya gisasira intore hakaba mugugu wa shumbusho uwo ni umushambo hakaba mugunguje wa rwayega uwo ni umuhindiro wo kwa gahindiro hari muhinda ngiga wa rwamweje haba mukembo wa mbonyo ntuma akaba ni umwega hari mushumba wa sayi inzoga akaba ni umuzigaba hari mwana ya bidaga hari ndabarinze banyagahinga ka sendaje gitarushe hari uwo ni umukono hakaba ntambara ya rubindo uwo ni umuzigaba hakaba ntoro ya nyiri imigabo ya marara uwo ni umunyigi yo munana hano hakurya hari nyamihari ya rufifi hari nyamudende wa gihumbi hari nyamuhenda wa kajeje mujya mwumva mu gitero cy'imigogo niwe wari umugabo w'igitero cy'imigogo cyo ku ngoma kigerwa bugira atera ntare Rwamigereka mu nkore hari nyiri ingango ya nyagahinda nga ka sendaje gitarushe hari ni umukono hari nyiri umukumbi wa Serubabaza hari rubi rwa Kairo hari ruharamanzi rwa Shumbusho n'umushambo hari rubi na nkiko rwa Gakagara ubwo ni umuvandimwe wa Kabare hari rumashana rwa Mbonyo Ntuma hari rusharaza rwa Ruziga w'umwega hari rutarindagira rwa Rutishereka n'umwene gitore hari rutebuka rwa Katabirora uri umusyete hari rutore rwa Sagatwa uwo ni umushingo hari rutsindura rwa Nyamugabo hari rutukura rwa Sayinzoga akaba n'uwo mu Bazenga ni umunyinyi wo mu Bazenga bo kwa Kazenga kandi abarasa hari rurindo rwa Kajejo n'umutsobe hari rwatambuga rwandamutsa hari rwagitari rwa Runanira w'umuhindiro hari rwagitari rwa Rutishereka w'umwene gitori hari rwampembwe rwa Nkoso n'umuhindiro hari rwangampuhe rwa Nkanguru uwo ni umukono hari rwanjye rwa Nyirindekwe uwo ni umuhindiro kwa Gahindiro hari rwanyunga rwa Mugabwa mbere mujya mwumva rwose wa Nyamutera w'umutsobe hari Sebajura wa Ntizimira uyu ni se wande wakamananga ka Sebajura ubwo nuvuga ko yabyirukanye na Rwabugiri ahangaha abo bose ni abantu babyirukanye na Rwabugiri ahangaha kandi babaye mu ngangura rugo nkuru bafatanije na Rwabugiri kurema wa mutwe w'ingangura rugo wavuze uvuze butore niba waciye rwa rubanza nzigiye ari haburana na nyiringango muri ya mihigo ya nyiringango na Rwabugiri ubu ni ubu rero utangaho umugabo barabwira rutore ngo nace urubanza arangije arivuga amaze kwivuga kwivuga rero ni ukwizamuramo ubugabo no kwihara no gushirika ubwoba arangije amaze kwivuga aravuga ngo nyiringango arusha abagabo icumi bandusha ubugabo nanjye nkarusha abandi icumi barusha nzigiye ubugabo kandi bari bamutoye bagira ngo aze kuvuga ko nzigiye ari we w'intwari kuri nyiringango ariko amaze gukubita icyivugo yumva yababaye imbwa agiye kugoreka urubanza ubugabo bumuzamuramo kuvuga ukuri aho kugoreka urubanza icyo cyumvisha ko yahise avuga ko nyiringango nyine ari we ati arusha abantu icumi bandusha ubugabo nanjye nkarusha abandi icumi barusha nzigiye ubugabo
numvisemo na rutuku rwasa inzoga waje kwivuga ibwamavuga ko yimanywe na nyirimigabo na nyiringango noneho nyiringango ngo akavuga ati ntagare we nimanye nimanye urwanda imvugo ubu ngubu imaze kumenyerwa cyane mwumvise ko nawe yari mu ngangura rugo ni rutuku rwasa inzoga rero akaba ari umunyinye mu bazenga bo kwa kazenga kandi barasa rutuku ngo yarazi kurwana cyane ariko ntamenye kwiruka noneho bararwana basumbirijwe abandi bariruka rutuku asigara inyuma asigaye inyuma nyiringango abona rutuku yasigaye inyuma kandi bagiye kumufata kandi ntabwo bakundanaga hanyuma arahindukira rero aramurwanaho abandi baramugarukira noneho araza rero niko kuvuga ati yewe ati nimanye rutuku ndati hoya ntabwo ari wowe nimanye yaba ari wowe mba narakuretse bakakujyana nkurikije uko nkwaka ati nimanye urwanda hari hasigaye aho ngaho rero gusa harimo Serugina rwa Karonkano w'umukobwa muri ba bakobwa barohana twigeze kuvuga ababishaka bazarebe inkuru twakoze y'abakobwa ku rubuga rwacu nyine kuri YouTube ku Rwiriza TV urwiriza kandi iryo zina twarikuye ku Rwiriza rwa hano nyine hari hasigaye na Sehene rero wa Rwabanda na Zimurinda wa Semurima muri rusange benshi nabo ngabo abo ni ingangura rugo nkuru hari imiryango myinshi ibakomokaho nk'uko yabivuze ubwo ni amateka ikiganiro ni umurage abakurikiye televiziyo Rwanda turimo turagana ku musozo w'iki kiganiro kanyandekwe nk'umucukumbuzi nk'umuntu wageze hano ikaganza ubu duhagaze ubu televiziyo Rwanda yahagereye benshi barimo kuyikurikira niki wababwira bakumbuze ikaganza ka Muganza ndabakumbuze ikaganza ka Muganza ariko inanga mushabizi agiye kuducurangira inanga mushabiza agiye kuducurangira ni inanga nayo ibakumbuza hano ivuga amateka ya bisangwa bya rugombi turi muraryoherwa niyo muri niyo nanga hanyuma icyo rero cyatuma mbakumbuza hano numvaga nababwira ijambo ryiza kuri mugenzi w'Imana Faida nawe uri umucukumbuzi uri umunyamateka ikaganza ka Muganza buriya hari imba mutima za benshi ubyukije uwashaka kuzagira ikaganza nawe azabigenza ate uwashaka kugira ikaganza ka Muganza mbere na mbere yabanza agakurikira uyu murage w'amateka tuba turimo tuvuga nandi tuzakomeza kuvuga kugira ngo aze icyo agiye kureba byibura afite ibitekerezo rusange hanyuma rero inzira iroroshye inzira ku muntu uvuye mu majyepfo cyangwa uvuye za Kigali hari ahantu abantu benshi bazi hitwa Igatagara iyo ugeze Igatagara rero ubwo ni mu murenge wa Mukingo ni mu kagari ka Gatagara urakwepa gatoya ukaza ku musozi wa Kaganza ari uyu nguyu ubwo ni mu kagari ka Kaganza umurenge wa Mukingo akarere ka Nyanza iyo ni inzira igana Kaganza ka Muganza abanyarwanda baravuze ngo akaryoshye ntigahora mu itama ikiganiro ni umurage kandi ntikaryumwe ikiganiro ni umurage televiziyo Rwanda yari yabagereye ikaganza ka Muganza ku murwa mukuru wa Rwogera turabashimiye ab'iki kiganiro cyanejeje tubararikira ibindi biganiro tuzakomeza kubagezaho kandi tubifuriza kugira impagarike n'ubugingo kiranza kugororera kandi nigapfa nza kunyaga umugore guyatwaye kokana yaragahungu yaragasiga yagayijushu karayanga yagayijibuto karacyanga yagayirunge karabyanga
Ajo mubye ya terwa koka narakabu ya guya kabu izo hoha Akanaka suviza kariji Atingira mubuji izo hoha Eshe matura shakichi Umana tinda shakituri Bayogi turi charicho Umusazu tumura gatavi Yihinye musabwi nabaraho Mucheke ndababwiri turi icyaricyo nimugende muteka ibishyimbo mushyire ibijumba soromisogi muyigerekeho kuri mwe nambe mushyire ako kana bakora intombe bayishyira ako kana kayikubisa amazo karabye idimi gasumagira kayisanga ya ntombe karayihirika sukuyirya kayica mu mizi Nambika jihe ya mata kanze katanjira kuyangwa Bagati tulibajereka mata Uwa mwana tanjira uchira Wahite wa mnita rugombi tuli Amaze gusereka wala musabira Munyuma yunga kabjaru muhungu Uwa muhungu wa mnita visangwa Yo wabyirukanye na Rwabugiri Mungo wazo mutwe w'ingangura rugo n'abarumuna babicuza migo Bisamba yabazwe mu wambere mu ngabo z'ingangura rugo Yatabaye indarwa n'ubunyabungu Bogera yamaze gutanga Rwabugiri y'ingoma Akomeza kubijuti ya bisangwa ramutonesha Rwabugira nyuro abana bakina uruziga Arahagararabareba bamubonye bariruka Arabahendahenda baragaruka Twamubonye mukiruka Bati batubwiye ko wica abantu Umwami arababara cyane Jewe ni chabagome kandara batware babanzaniye atuma kubatware bose mutware mukuru akaba bisangwa bisangwa atinze umwami afata ijambo ati ndashaka ko tuganira dore inzoga yinurire dore n'intimbure mu isomeho ari kusoma kuri iriya nzoga nutarahemukiye mugenzi we Bareba nira rimwe bose murakoganya bisangwa rinjira asanga bacecetse twatanze inzoga ntibayinywe umwami mutekereza uko byageze maze bisangwa arahaguruka ati ninyamibwe inyurana n'impunzi n'impanzi itagira ubwoba sibagikana n'ubwoko bw'abatinya inzoga ndayinywa badakwa rwanga kugwabira maze bisangwa arayisoma Bakomera rimwe amashyi bose Gayamateka yo kwa bisangwa Narwugira rwayindirukamibanga